Petero wa mbere bice bitanu murongo wa gatandatu Bibiliya zivuga ngo nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kw'Imana ikomeye ngo nayo izabazamura mu gihe cyayo. Ubutumwa bwiza bwa Matayo 23:12 azavuga ngo uwishyira hejuru nzamucisha hasi ngo n'uwicisha bugufi nawe nzamucira hejuru. Ijambo ry'icumi rizabyerekana ko umukristo akuze azababarira, akunda kubabarira. Twavuze hejuru yo kubabarira none bakirisitu bene data, nimba mushaka kubabarirwa mubabarire, kandi kubabarira ni ingenzi, ni iby'ingenzi ku mukirisitu. Mbese n'ubuzima, n'ubuzima bw'umukirisitu kubabarira. Nutababarira mu by'ukuri nawe ntuzababarirwa. Rero tugomba kubabarira. Twasomye amagambo meza Pawulo yandikiye ab'i Korinto. Haleluya. Arababwira ngo nkiri umwana muto nashaka mvuga nk'abana, nashaka mvuga rwana ngo ngatekereza rwana, niko Bibiliya y'Ikirundi zivuga ngo nkibwira rwana. Oye, nashaka mvuga nk'abana, ntacyo nashaka niyubara. Nimba rumbwiye nabi ijambo rimwe nashaka musubiza abiri cyangwa atatu. Nimba ruwa ntunze urutoki nashaka nduzaho. Nkiri umwana muto by'ukuri ntacyo natinyaga. Nimba ari n'ikofi ntitwashiraga mu gatuza. Ariko maze gukura mva mu bwana, nimuve mu bwana harageze. Ikindi gihe cyo gukura, ikindi gihe cyo kurya ijambo ry'Imana, ikindi gihe cyo gusenga, ikindi gihe cyo kugera ku musaraba, tugahinduka rwose. Imana yacu icubahiro. Haleluya. Batubwiye amagambo meza hariya. Mose amaze gukura, Mose amaze gukura yanze kwitwa nkuri. Niyo terme yindi abanyamurenge bagira. Mose amaze gukura yanze kwitwa nkuri, umwana w'umukobwa, ngo ahitamo kubabazanwa n'ubwoko bw'Imana. Nimwemere kubabazanwa nabwo, ariko ni igihe gito. Muri njya utavuze ngo bifite umuruho ngo ariko ni igihe gito nkazabona Yesu. Imana ibahe umugisha bene data. Imana y'itorero rya Kristo gukura kugira ngo tuve mu bwana, amaze dutera intambwe dukomeze gukorera Imana kuko dutegereje igitondo cyiza. Imana ibahe umugisha. Amen.